Hey people, what's up? You good? Amazina yani Danny, nkuko mubizi. Le 26 hari gahunda y'urubyiruko. Please don't miss and invite others. Ugasanga bimutwara umwanya, bimutwara igihe, bimutwara ubutunzi ndetse anabikoresha mu buryo nawe adashobora gukontrola. Icyo nicyo gihe uzasanga umuntu ibyo byamubereye addiction ugasanga abikoresha atabishaka abibuze yumva ubuzima bwahagaze yumva atashobora gukomeza kubera ko yumva ari byo ni nk'inkingi biba byarahindutse nk'inkingi igize ubuzima bwe muri ibyo bintu rero bishobora kubata umuntu biba muri kategori nyinshi zitandukanye hari byo umuntu akoresha mu byo umuntu akoresha harimo nk'ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge bishobora kuba bya bintu nk'itabi urumogi za kokayine n'ibindi nkabyo ariko burya habaho n'imiti yo kwa muganga bashobora kuguha mu buryo busanzwe wayikoresha nabi nayo igahinduka ibiyobyabwenge ikindi kiza y'ibyo umuntu akoresha ni ibiryo ibiryo nabyo bishobora kuguhindukira addiction ugasanga umuntu arya cyane ibyo adakeneye kurya cyangwa asarya ikintu runaka mu buryo burenze urugero nayo ni addiction yabibura ubuzima ntibukomeze bishobora no kuba ibintu umuntu anywa ugasanga wenda se n'inzoga wenda se ni ikawa ikawa nayo igishobora kuba umuntu yaba addicted kuri yo waba utayibonye ntube washobora kuba wakora ukumva buri gitondo cyangwa se mu munsi ugomba kunywa ibikombe runaka kugira ngo ukunde ubashe kuba wabaho ikindi rero kiba muri kategori y'ibibata umuntu n'ibyo umuntu akora ugasanga umuntu afite ibintu agomba kureba buri gihe aho ngaho niho hazamo nk'amashusho y'urukozasoni cyangwa se pornography aho usanga umuntu abatwa nabyo ndetse ku buryo niyo atari kubireba aba ari kubireba mu bitekerezo bye akenshi usanga bikunze kujyana no kwikinisha kubera ko uko abireba cyane niko bizamura apeti y'imibonano mpuzabitsina muri we ugasanga rero kuko atashobora kubona uwakorana nayo imibonano mpuzabitsina buri gihe abaye agiye kwikinisha kugira ngo arangize désire sexuel yagiye izamurwa na bya bindi muri iki gihe si byo gusa umuntu bishobora kuba byamugiraho ingaruka ushobora gusanga na za telefone zishobora kutugiraho ingaruka ugasanga buri muntu yabaswe nayo ayisize atayifite ubuzima burahagaze za social media atabaye kuri WhatsApp kuvugana nawe ni ikibazo kuko buri gihe ahora ari muri telefone buri gihe aba ariyo yarebye nta kindi kintu atekerezaho nabonye mu buzima hari abantu batigeze bagira ikintu na kimwe kibabata yaba ari ibyo twavuze umuntu akoresha ibyo umuntu arya ibyo umuntu anywa ugasanga nta hantu nta kintu na kimwe kimubase ibyo rero nabonye kuri ibyo nuko bitanga icyizere yuko burya kubaho udafite ikikubata bishoboka kuko hari abandi babishobora ariko hari n'abandi babaswe nabyo yaba ari ibiyobyabwenge yaba ari ibijyanye na pornography ariko bikarangira bashoboye kubikira bagakomeza ubuzima na nyuma yuko babaswe n'ibyo ngibyo ibyo rero bigatanga ibyiringiro yuko ari uwabaswe nabyo ari utarabijyamo nawe ashobora kuba yabyirinda ariko n'uwabigezemo akaba yabikira kuza rero kugira ngo tuganire tugire icyo dukora kuri ibi bintu bifite umumaro kuko iyo udafite amakuru burya biroroha kubeshywa biroroha kuba washukwa niyo mpamvu rero kujya hamwe n'abandi kugira ngo umuntu aganire kuri byo amenye amakuru yabyo amenye uko yabyirinda n'uwabigezemo amenye uko yabikira burya bigira umumaro cyane ni nabwo buryo bwiza bwo kubirwanya ntushobora kurwanya icyo utazi ntushobora guhangana n'icyo udafitiyeho amakuru wa ushobora no kukijyamo ugira ngo nibwo buzima umuteguro w'Imana rero ntabwo ari uko umuntu aba mu bubata kuko Imana yaturemeye kugira ngo tubabe umudendezo ahubwo yaturemeye kugira ubutware hejuru y'ibintu byose tukabitegeka ariko iyo hari ibintu byarangiye bigutegetse biba byakubereye ikibazo kandi si Imana igambiriye ku muntu ntabwo ari byo Imana yifuza ku muntu uwo ari we wese niyo mpamvu rero mbakangurira ngo ntuzacikwe kuri iki cyumweru ubwo tuzaba tubivimuse. The topic will be purity and addictions. We'll talk about how to avoid addictions, breaking free from addictions, and helping your friends live a life free from addictions. I won't miss. How about you? Il y aura le jury. On aura notre frère Fizer, évangéliste Lambert et pasteur Joyce. Invitez vos amis et ne manquez surtout pas.